Yes, rero muri uyu mwanya tuvugana, muri Amerika hateye icyorezo. Mbese icyo cyorezo kirakomeye bya danger, ku buryo iki cyorezo kiri kwica abantu isegonda ku rindi. Mbese iki cyorezo kikaba kiri gukuraho abantu badatinze. Mbese nyine iki cyorezo uwo kiri kwinjiramo wese ari guhita apfa ahagaze, mbese agapfa ibitekerezo. Muri make ibi ni ibintu noneho biri kwica bitagendeye ku uri we, mbese nyine bitanagendeye no kuba icyo uri cyo. Ibi ngibi bikaba bifatwa nk'aho ari ibintu byatangiye kera, mbese akaba ari ibintu bifatwa nk'aho twaremanwe. Ahubwo ibi bintu bikaba bifatwa nk'aho ari ibintu nyine mbese Imana yaturemanye. Ibi bintu bikaba biza cyane cyane, mbese binatangira, bikaba byaratangiriye, twakwita nk'aho byatangiriye mu mugabo, cyangwa se byatangiriye mu gitsina gabo. Mbese ibi ngibi bikaba bivugwa ko nyine ari ibintu biri gutangira bikaza ari ibintu bihita bikwica. Mbese noneho bakaba bavuga ko byatangiriye mu bagabo, ubu uyu munsi tuvugana bikaba biri no kugenda byinjira mu bagore uko bwije n'uko bukeye. Mbese nyine bikaba biri no kugenda byinjira mu bakobwa uko bwije n'uko bukeye. Mbese iki cyorezo kikaba ari icyorezo kigufata ku masegonda, mbese kikagufata kidatinze. Ibi ngibi ari nkabyo kwakita ngo bitangira ari ukureba gusa. Mbese izina ry'iki cyorezo bakaba bakise ngo bitangira ari ukureba gusa. Ibi ngibi akaba ari bya bindi twakwita nk'irari, cyangwa se twafata nk'irari. Mbese nyine bikaba bifatwa nk'aho ari irari muri make, mbese bikaba bifatwa nk'aho nyine ashobora kuba ari irari. Iri rari rikaba ari ikintu kiri kuza mu bantu baturiye iyi si yose, cyane cyane muri Amerika. Muri Amerika ho noneho bikaba bivugwa ko noneho byabaye akarusho, mbese byabaye ibindi bindi, kugeza noneho n'aho n'umwana mutoya ari kumera nk'aho yarwaye iki cyorezo. Mbese ari kumera, biri gushyikaho akamera nk'aho yafashwe n'iki cyorezo, bigasa neza neza, bikamera nk'aho yafashwe nacyo byarangiye. Mbese ibi ngibi Donald Trump nta kindi rero yavuze, yavuze ko hatagize igikorwa ko byakomeza bikica abantu, mbese nyine bikanabagumamo, bitewe n'uburyo ibi bintu byaje bikuraho noneho kubaho kw'abantu. Mbese nyine ari ibintu byaje nabi, bikaza noneho bikangana buri muntu wese wagiye ubyumva. Mbese iki akaba ari icyorezo cyaje nyine gitunguye abantu, mbese abantu bari bamaze igihe bakora ariko batari bazi neza, mbese nyine batari baranasobanukiwe neza ngo babashe kugisobanukirwa, ngo bakimenye, cyangwa se ngo babashe kukimenya neza nyine. Mbese ibi ngibi bikaba byafashwe nk'aho ari icyorezo gishya cyageze muri Amerika. Kanda subscribe, ndaje mu kandi kanya dukomeze n'ikindi cyegeranyo nk'iki, ariko noneho kirimo amakuru menshi cyane.